agashaka anje nihariye agashaka muruda nihariye nakaye kabasobanurire nibwo bashigira kuri konti ya leta eh no mu bitabo by'amateka bavuga ati Rwanda turabanze dufashe ibintu eh nuko bavuga bati mu Rwanda tufata ibendera ikiza nuko bavuga bati ujyanye n'uwifuza tuzabashingira kuri konte ya leta bitigeze bibaho mu mateka ya Repubulika y'u Rwanda na East African Community na Africa n'isi yose kandi bijyanye n'ingeyo wifuza ingano wifuza nta kintu na kimwe bibeshyeho aho baravuze bati aho afite impamvu zirenze iyindi mpamvu none tukaturebe mu nzego z'inyegamo z'ubutegetsi abo tuzagira abasirikare bagomba gukora garanti igisirikare cy'umwuga kandi kigira kontra bakagenda baraziherana ngo tukazibima ngo tukazi abacu cyangwa ngo bakaguma batumanyonyoze nta na pansiyo twabateganyeze bakazapfa basabiriza barangiza bakabajyana indera bakarangiza bakabakubita ifuni ngo barabasebye ibyo tugomba kubikuraho none n'abapolisi nabo nuko n'abadaso n'abadaso nuko barakujyayo ugahita bisanga ugera gutabara muri ubwo barabyo kubwira bibaye ngombwa wagaruka mu gisirikare genda ugiye ariko byo kuteganya purani yo kugutugarura mu gisirikare ubu ugarutse kugira ngo baguhe ifuni bakujyana Kongo ntugaruka cyangwa bakujyanye Nyungwe ntugaruka bese uracyababona bose ntibabajyanye arayabukibona mu gihugu hose nibaba kukumbye nibaba twa ni kibigamije urano nk'umuntu wari ufite nk'ipeti ikomeye peti rikomeye nzavamo pansi y'ibibi ku buryo nzahita nubaka inzu ako gato abantu tubaretse noneho reka tuzane nakinyera gutabara mujye mugenda muzenguruka muzisenya izo bazamuye zose mubasubiza ku itapi tubagenera agashaka bagukerereza bakwangirira niba tuzamukane ngo deployment ibonetse Kongo wagerayo bakagukindurira bakavuga yaguye Kongo kuri tambarari kumbe bakujyanye kugufumbiza ubutaka bwa Kongo bakujyana amabuye agaciro umupakira ibimodoka rwose murinze n'umutekano hariya mugandinze bikaze cyane barabesha cyane muri gahunda yapunguza mujinga barahita bamurasa nyine baramukindu n'umugiziga n'igipolisi uvuye mu cyiciro cy'intore ubaye intoragura amayogi uzajya utoragura ababyinnyi intoragura amayogi muri FPR cyiciro cya kabiri ndabyarahereye mu itorero ry'igihugu muri intore sha witwa intore yo ku rugerero ivuye ku rugerero babashakira n'amazina meza abarimu indemyabigwi indemyabigwi babise ubwo kandi muri buri nzego buri minisiteri ubwo na minisitiri bafite itorero ryabo abarimu n'indemyabigwi abaganga imbangukiragutabara nari ntangaye ubwo abanyeshuri indemyabigwi oya inkomezabigwi
inkomeze inkomeze inkomeza bigwi indemye bigwi nabari nabari inkomeza bigwi nabanyeshuri nabanyeshuri yego naba vuza bana bavuye bose mipire yandize nyuma inkomeza bigwi inkomeza bigwi none yo mugiyeho eh bati akazi k'igihugu katiyo eh akazi k'igihugu katisho mugiye kugira urutinga eh mugiye kurugerera rutsi y'inkanda inganda eh ako ni akazi katishurwa mu Rwanda abantu babagira abacakara bingana n'umuganda eh bingana n'umuganda mwava akabirwa bona kubaka nashiku yakera kubwa cyane ngubona none ni kubaye ino ariko n'ugera ugatangira gukoresha umutima n'ama n'uburere eh uyu ukakoresha umutima n'ama n'uburere byiza bitari byo mukinduzi byabanyanga nyanga n'ama n'uburere eh ariko ugatangira udahugeza baita ngiye gukuyesha gacinyo utere inshinyo bavinda no kuyesha gacinyo eh ukaka ibyo bakavya niba ndimbya ndi mbangukira gutabara n'umuganda eh none se kumwambye kwiyoshaga cyiro eh uriya tukamutera insinge tukamukubita ifuni tukamuroga tukamushinga muda ibyo nibyo ibyo nibyo tukamufunga umuntore ugiye mu kicuro uvuye mu ntore ugiye mu kicuro kinoragura mayogi ugiye kuyatoragura ibyambaye ihabiriza intore ibyambaye iyo gibitakara uri toragura ubutangiye kuyatoragura abandi bayatakaza wowe uyatoragura niba byabindi ku ishuri eh ariko nta batabije no ku ishuri no ku mashuri kugira ngo wirukane eh kwanza eh kuga ukwihanangirizwa kwihanangirizwa niba gufashe kemikozo nakaranira kuzo ntuzongere babona ukabije kugaho kuga ati ibyo bintu sibi yo kugaho vuyo hawo guhanwa eh guhanwa no kwirukanwa burundu cyangwa gategaga naba nabare babona nakugeza ati uri ntore wazivamo ukuba bayi ntoragura mayogi wazivamo ukaba eh baratse umbe intoragura mayogi ubwo bagatera ubwo intoragura mayogi abantu batazi imvugo aho zavuga amakarita y'ibigarasha mu buzima amakarita y'ibigarasha batajya banake eh bivuye mu rwego ikigarasha eh yuvuye mu ntoragura mayogi uhita witwa ikigarasha ikigarasha nuko batondekanyize nuko abefer inkotanye bagereranyije ibyo bintu ikigarasha rero ikigarasha ni igihe wavuye mu cyiciro cy'intoragura mayogi icya kabiri ukahita ukuba wikunda mu cyiciro cy'ibigarasha none cy'ibigarasha ukigeramo aricyo cya gatatu ariko icya mbere ari intore icya kabiri intoragura mayogi icya gatatu ikigarasha gishaje kinatsikaguritse birangwa n'ibyitso eh iyo bakwishe intoragura mayogi muri FPL inkotanyi eh ntuzasubira bakwaka ushirwa ku gatebe ukaburategereza bagutegereza yari umu FPL ariko bari ku gatebe mugahita mwumva ko yabaye intoragura mayogi nicyo kitseragezemo ukorahesha Nari umwarimu ari kubu ubu ni hingira inyanya ubu ni ikorera imirimo yanjye ubwo avuye mu ntore uri mu ntoragura mayogi uri mu kigarasha ariko bakubitura ariko ukivamo umanikira mu kigarasha ibigarasha kugatebe bakazakugarura bisubiyeho bakavuga bati yinyaye mwisunzu yinyaye mwisunzu yisubiyeho yanditse ibaruwa isaba imbabazi bamushize mu cyiciro yego agarutse mu ntore babyita nabyo nugutana yari yataniye niyo mpamvu yibajije ngo se runaka kuko yari yishyizeho gatebe kagaruka ngo byagenze bite ngo yari yarahabutse ngo yari yarahabye yarataniye gutyo rero byita ngo ni uguhaba guhaba yandikiye umutoza w'ikirenga
none yababariye kuko aragarutse nuko nguko intora agashakanje.